Bakunzi ba Eliza TV Media, rero muraza kunyihanganira, muri iki gitondo nibwo nakiriye inkuru, ariko nyine kubera ibibazo bya interineti ntibyaza kugenda neza ngo mpite nyibagezaho, ariko bityo mpise mpitamo n'ubundi kuyibagezaho ubu ngubu aka kanya, kubera yuko n'ubundi ndabizi ko hari benshi muba mutayibonye. Inkuru nk'izi ubundi zingezeho nihuta, akenshi nkunze kuzikorera mu rugendo ndi kugenda, ariko muraza kutwihanganira n'ubundi icya mbere ni ukumva ubutumwa buri mu nkuru. Iyi nkuru rero ukuntu yesitaye, ni ukuvuga ngo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, muri Walikale, ni ahatuye imidugudu myinshi cyane y'abaturage n'uduce dutandukanye, b'abatunzi, b'aborozi, bakaba n'abahinzi. Hanyuma rero akantu kaje kubamo ni uburyo nyine ingabo za Wazalendo zaje kugenda zaka abaturage amafaranga n'ibindi bikoresho birimo ibiryo bazifashisha bari kurya kuri Noheli cyangwa se Christmas Day, ariko n'ubundi ntabwo byaje kugenda neza kubera ko abaturage nyine, nawe urumva kuba umusirikare yaza akakubwira ati: "Zana ibintu gutya tujye kwirira, weho vipi zawe", hanyuma noneho wabyanga bikaza kuba n'induru ndende, abasirikare bakubita abaturage, barabarasa, bamwe bahasiga n'ubuzima, babatwara amahene yo kubaga ngo barye kuri Noheli. Ni tumwe rero mu dushya nyine Noheli isize, ariko kandi nanone rwose ibintu bitari byiza. Kongo nyine yakomeje no kugenda itungirwa agatoki, ariko kandi nanone ntabwo ari ibyo byonyine umuntu yagarukaho. Ikindi kintu umuntu nyine yagarukaho ni uburyo umwe mu bayobozi b'ibikomerezwa muri Kongo nanone yaje gufata imyambaro cyangwa se ibindi bikorwa twakwita ko ari nk'imyenda cyangwa se ibicuruzwa byanditseho "Visit Rwanda", akabica, ndetse akanihama Abakongomani bose batekereza kuba nyine ngo bagura cyangwa se bakambara iriya myenda yanditseho "Visit Rwanda", ati: "Rwose ku bw'izo mpamvu nta nubwo rwose mwebwe mwemerewe kwambara Visit Rwanda", ati: "Hazagire uwo mbona yambaye." Urumva ni amakuru yakomeje kugenda asohoka muri icyo gitondo, nyine arabihayama, ababwira ko ngo rwose batagomba kwambara Visit Rwanda uko byagenda kose. Njye rero n'ubundi nk'uko saba gukomeza gukora subscribe kugira ngo uzajye ugerwaho n'ibiganiro byacu bitandukanye, ndetse kandi n'amakuru haba ayo muri entertainment, politiki, siporo n'ahandi. Njye nitwerize, mugire ibihe byiza kandi Imana ibarinde. Subscribe niyo ya mbere. Ciao ciao.